Mu mateka y'u Rwanda rwo hambere hari ibitero byinshi byamamaye kubera ubutwari, amaraso byasize asesekaye n'amazina y'intwari byubatse. Gusa hari ibitero bimwe byarenze kuba urugamba rwonyine, bikaba nk'umurage w'ubutwari wagiye ucishwa mu migani no mu bisigo imyaka n'imyaka. Mu bitero nk'ibyo harimo igitero cy'imbungiramihigo kwa Makombe, igitero cyabaye ku ngoma y'umwami Kigeli wa kane Rwabugiri, umwami wari warahindutse igicumbi cy'intsinzi n'ubugabo mu Rwanda rwo hambere. Icyo gihe u Rwanda rwari igihugu gifite imbaraga zidasanzwe mu karere, ingabo zarwo zari zarubatse izina rikomeye, abatware bazo bakarangwa no guhiga no guharanira icyubahiro. Mu ngoro z'abami no mu bitaramo by'abatware nta kindi cyavugwaga cyane nk'ubutwari n'intambara. Umuntu yari kubahwa bitewe n'ibyo yakoze ku rugamba. Uwari warishe benshi cyangwa se waragaruye imyago myinshi yabaga ari umuntu ukomeye mu gihugu. Abana bato bakuraga bumva amazina y'intwari bakifuza kuzamera nkazo. Umunsi umwe ikambye kwa Mutara wa kabiri Rwogera, abatware barateranye baratarama, baranywa, bavuga inkuru z'intambara n'ubutwari bw'imitwe y'ingabo. Gusa nk'uko byakunze kugenda mu mateka, amagambo make yavugiye mu gitaramo niyo yaje kuvamo amaraso menshi n'urugamba rutazibagirana. Mu bitaramo nk'ibyo buri mutware yashakaga kugaragaza ko ingabo ze arizo zikomeye kurusha iz'abandi, nta muntu wifuzaga gusuzugurwa imbere y'abandi. Ni muri uwo mwuka rero Nkusi wa Gahindiro, umutware w'Abashakamba, yavuze ijambo ryakomerekeje umutima wa Nyarwaya wari umutware w'Imvejuru. Nkusi yavuze ko Imvejuru zishobora kuba ari abagabo iwazo, ariko ko nta ntwari zirimo zo kuratwa mu matabaro. Iryo jambo ryinje mu mutima wa Nyarwaya nk'icumu. Nyarwaya ntabwo yari umuntu wemera gutsikamirwa, yari umutware wari ufite ishema rikomeye kandi yari asanzwe afitanye amakimbirane na Nkusi. Kumva imbere y'abandi bose bavuga ko ingabo ze nta butwari zigira byamusigiye isoni zikomeye. Mu maso y'icyo gihe ntabwo yari asigaye afite indi nzira uretse guhangana na Nkusi kugira ngo agaragaze ko Imvejuru atarabaswa. Aho niho havuye igitekerezo cyo guhiga hagati y'Abashakamba n'Imvejuru. Byari birenze amarushanwa asanzwe, byari ikibazo cy'icyubahiro hagati y'imitwe y'ingabo ibiri ikomeye mu gihugu. Buri ruhande rwashakaga kwereka igihugu ko arirwo rufite intwari z'ukuri. Ubwo umwami yimukaga akava ikambye akajya ku mukingo h'i Nyanza, impaka zarakomeje. Nyarwaya kubera ubutoni yari afitanye na Nyiramavugo yifuzaga gukoresha uwo mwanya kugira ngo yerekane ko Imvejuru zirusha Abashakamba ubutwari. Mu gitaramo kimwe Nyarwaya yaserukanye intore ze zitwaga Impama, naho Nkusi azana imbungiramihigo, nazo zari intore ze. Uramutse wumvishe imbungiramihigo wagira ngo ni ikintu gisanzwe, ariko icyo gihe ayo mazina yari afite uburemere bukomeye. Imbungiramihigo zari intore zatoranyijwe mu bagabo bakomeye bafite umuhigo wo kutazahunga urugamba no kutazemera gusuzugurwa. Bari abasore bakuriye mu ntambara, bafite imitima idatinya urupfu. Umuco wa kera kunywa inzoga hamwe byari ikimenyetso cy'ubusabane n'icyubahiro. Ubanza n'ubu ariko bimeze. Iyo umuntu yangaga inzoga hawe mu ruhame byafatwaga nk'agasuzuguro gakomeye. Nyarwaya rero yashatse gucisha bugufi Abashakamba, ahamagara bamwe mu ntore z'imbungiramihigo ngo banywe, nubwo zitari ingabo ze. Gusa ibyo yakoze byari byateguye mu buryo bwo kubasuzugura. Icyabaye nyuma yaho nicyo cyatumye ibintu bihinduka bibi kurushaho. Umwe mu ntore witwaga Munyinya yarahagurutse yivuga nk'intwari, yibutsa ubutwari bwe n'ibigwi byo ku rugamba. Nyuma yo kwivuga yanze kunywa ya nzoga. Ibyo byari nk'inkongi y'umuriro. Undi nawe arahaguruka yivuga ibibi bye, yanga kunywa. Undi akurikira undi. Mu kanya gato igitaramo cyari gihindutse ahantu ho guteranira amagambo no guhangana kw'imitima. Nyarwaya yahise abifata nk'agasuzuguro, ahita yitwaza ko banasuzuguye Nyiramavugo, atangira gusaba ko habaho itabaro rigaragaza wari umugabo kurusha undi, ngo guhiga ubutwari muratabarana. Abari aho bose babonye ko ibintu bigeze kure, ariko aho kubihosha benshi bashyigikiye ko habaho urugamba rwo kubigerageza. Kuri ubwo nibwo hafashwe umwanzuro wo kuzatera i Bunyabungo kwa Makombe. I Bunyabungo ni muri Kongo Kinshasa y'ubu. Aho hantu hari mu gihugu cyari gikomeye gifite abarwanyi b'intwari. Nta muntu wari uzi neza uko urugamba ruzagenda, ariko buri ruhande rwari rwizeye gutsinda. Nkusi umutware w'imbungiramihigo ntabwo yaje gupfusha ubusa umwanya. Yahise atangira gutegura urugamba mu ibanga rikomeye. Yari azi neza ko intambara itarwanwa n'imbaraga zonyine, ahubwo ko isaba no kuba ufite amakuru. Yohereje intasi ze kujya gutata inzira n'imbaraga za Makombe. Intore ze ebyiri, Sekajeje na Nyarubanga, zagiye gushaka amakuru y'aho bazanyura n'uko bazatera. Mu gihe abo batasi bari bagiye mu rugo rwa Nkusi, naho ibintu byari bifite undi muriro. Imbungiramihigo zari zimaze kumva ko hari igikorwa gikomeye kiri gutegurwa, ariko bamwe muri zo bakaba barumvaga ko hari ibyo babahisha. Cyo nicyo cyatumye bamwe mu basore batangira kwinjira rwihishwa aho abatwari barimo baganirira. Umwe yarazaga agasanga umurinzi yabujije abantu kwinjira, agahita yivuga ibigwi bye ku rugamba. Ayo magambo ntabwo yabaga ari amagambo asanzwe, yari amagambo yuzuyemo ishema, uburakari n'ubutwari. Wajyaga kumva umwe ukumva aravuze ati ndi umurasanyi utajya uhusha, undi akavuga ko ari uw'inkomeri zishimira ko kazisonga zikagera ku ntsinzi, undi akiyita umurwanyi utajya uhunga. Uko umwe yavugaga undi niwe yashakaga kurushaho kwerekana ko ari intwari ikomeye. Nkusi ubwe yatangiye gutungurwa n'ibyari muri izo ntore ze. Yabonaga uburyo buri wese yari afite ishyaka ryo kujya ku rugamba no kwerekana ubutwari bwe, ariko kandi yari azi ko iyo ntambara itazoroha. Nyuma y'igihe abatatsi bari boherejwe bagarutse bavuye i Bunyabungo.
bazanye amakuru arambuye y'inzira z'ingabo za Makombe. Imbungiramihigo zose zateraniye hamwe kugira ngo zumve ayo makuru. Buri wese yumvaga amaraso yatangiye gushyuha. Bari bazi ko igihe cyo kwerekana ubutwari cyegereje. Hashize iminsi mike urugendo rwo gutera rwaratangiye. Nkusi yaje kuyobora abashakamba b'inyamamare, naho Rubega ayobora imbungiramihigo. Mu nzira baraye kwa Gahima Inzaratsi, aho niho habera ikintu cyasize amateka adasanzwe. Hari ingoma yari ihari. Umwe mu mbungiramihigo arahaguruka yikubita umurishyo, aravuga ati nindamuka mpunze muri kino gitero uzance. Undi nawe araza yikubita umurishyo, bigenda gutyo. Bose barabikoze umwe ku wundi. Byari nk'indahiro y'urupfu. Mu muco wa kera guhiga gutyo byari ikintu gikomeye cyane. Umuntu wabivugaga ntiyabaga yemerewe gusubira inyuma. Guhunga urugamba byafatwaga nk'ikimwaro gikomeye kurusha urupfu. Iyo umuntu yavugaga ayo magambo imbere ya bagenzi be, yabaga yiyemeje kuzapfa aho gusubira inyuma. Bukeye bwaho urugamba rwaje kwerekeza i Bunyabungo maze ruratangira. Mu gitondo cya kare Nyarwaya niwe wabanje gutera hamwe n'impama n'abakwiye. Gusa ikibazo cyari gihari nuko abakwiye batakundaga Nyarwaya. Bamubonaga nk'umuntu wishize hejuru kubera ubutoni bwe. Ntabwo bifuzaga ko azatsinda ngo abone icyubahiro. Ibi nibyo byatumye urugamba rutangira nabi kuri we. Bakimara kugera ku rugamba, Abanyabungo babasubizanyaho imbaraga nyinshi. Nyarwaya araneshwa arahunga, yiruka agaruka mu Rwanda, agenda yuzuye isoni n'ubwoba. Mu nzira yaje guhura na Rubega n'imbungiramihigo bari bakiri ku rugendo rugana ku rugamba. Nyarwaya yagerageje kubabuza gukomeza, ababwira ko Abanyabungo bateye ubwoba, ari icyago, kandi ko iyo nzira atari yo kunyurwamo n'umwana w'umwami. Gusa Rubega ntabwo yigeze amutinya. Yamusubije amagambo yuzuyemo agasuzuguro n'ubutwari, amubwira ko atari umuntu wo gutera umugongo urugamba. Hanyuma imbungiramihigo zikomeza inzira zazo. Nta n'umwe muri zo wari uzi ko imbere yaho hari urugamba ruzahindura amazina yabo amateka ubuziraherezo. Imbungiramihigo zakomeje urugendo rwazo zerekeza i Bunyabungo. Amaguru azikanga ubutwari, imitima yuzuye umuhigo wo kutazataha zikojeje isoni u Rwanda. Bagendaga bucece, gusa muri buri mutima haragurumiranaga. Bari bamaze kubona Nyarwaya agarutse yambaye isoni zo gutsindwa. Ibintu byatumye benshi muri bo barushaho kurakara. Kunanirwa kwa Nyarwaya ntabwo kwari ugutsindwa kwe gusa, ahubwo byafatwaga nk'agasuzuguro ku gihugu cyose. Nubwo zino ngabo ubwazo zanapingaga, ariko zose zari Abanyarwanda. Mu rukerera rwo hambere bageze hafi y'ahitwa Kadasomwa. Ako gace kari gafite ibibaya n'amatema akomeye, ahantu habi cyane ku rugamba kubera ko umwanzi yashoboraga kuhakumira akabatera batabasha kwisunganya. Abanyabungo bari bamaze kumenya ko hari ingabo z'u Rwanda zibasatiriye. Nabo bariteguye urugamba rukomeye. Barabarwanyi bamenyereye igihugu cyabo, bafite amayeri yo kurwanira mu mateme no mu bihuru. Rubega waroyoboye imbungiramihigo yabanje guhagarara areba imbere. Mu maso y'ingabo ze ntabwo yabonaga ubwoba, yabonaga umuriro gusa. Buri wese yashakaga kuba uwa mbere mu gutsinda no kwerekana ubutwari. Urugamba rwahise rutangira. Amacumu yatangiye kugurukira mu kirere, imyambi ivuza ubuhuha. Ingabo z'uruhu zikubitanira hagati y'urusaku rw'abagabo basakuza babivuga ibigwi byabo. Mu kanya gato gusa Akadasomwa yarihindutse ikibuga cy'urupfu. Mu Bunyabungo harimo intwari itera ubwoba. Yari yambaye insika n'ibitare bimurinda amacumu, ku buryo kumutsinda bitari byoroshye. Yinjiraga hagati mu rugamba agasatira umwanzi, bamutera amacumu ntagire icyamutwara. Imbungiramihigo zimubonye zahise zimuhigira. Baravuze bati uzica uriya Munyabungo niwe uzatwara inka y'ubumanzi. Byari ishimwe rikomeye cyane. Inka y'ubumanzi yahabwaga umuntu wakoze ubutwari burenze ubw'abandi bose ku rugamba. Byahise birushaho gutuma intwari zose zongera umurava. Abanyabungo bahise basunika imbungiramihigo inyuma, bazisubiza inyuma, bazikubita inshuro ikomeye zitangira gusubira inyuma. Muri ako kanya Munyinya wa wundi wari warivuze mu gitaramo arahaguruka, ijwi rye rirenga urusaku rw'intambara. Yagize ati incerana musango ya Rwesanda umurasanyi rwose. Ayo magambo yari nk'umuriro ucanye ku mutima w'imbungiramihigo. Bahise bagaruka bafite uburakari bwinshi n'ubukana, batera Abanyabungo inshuro ikomeye, ariko nabwo Abanyabungo bihagararaho ntibacika intege, barongera babasubiza inyuma. Urugamba rwari rukomeye ku buryo ubutaka bwari bumaze guhinduka ibyondo n'amaraso. Manyinya yongeye guhaguruka hagati y'imyambi n'amacumu ararangurura ati ningero ukika abanzi imbungiramihigo itazi guhunga. Gusa icyo gihe amahirwe yararangiye. Imyambi y'Abanyabungo yamusanze mu maguru yombi, ahita agwa hasi, amaraso atangira gusandara munsi ye. Yagerageje guhaguruka biranga. Abanyabungo bamubonye hasi bihutira kuza kumusonga ngo bamwice. Muri ako kanya nibwo Ruzirabwoba yasimutse nk'intare irwanira umwana wayo. Yitambitse hagati ya Munyinya n'Abanyabungo, avuga ikivugo cye mu ijwi ririmo uburakari ati rugumiriza kuba imanzi rwandanze guhunga. Yarwanaga nk'uwataye ubwenge. Yabujije Abanyabungo kwegera Munyinya, ariko urugamba rwari rukomeye cyane. Imbungiramihigo zagerageje kugaruka ngo zitabare mugenzi wazo, ariko Abanyabungo bongera kuzisubiza inyuma. Inshuro ya kabiri Ruzirabwoba yongeye kwitambika ngo batagera kuri Munyinya. Inshuro ya gatatu nabwo ntiyacika intege. Aho niyo yavuze amagambo yasigaye mu mateka y'u Rwanda. Yarebye bagenzi be ararangurira ijwi ati mbese Mbungiramihigo ko nshaka kwimana Munyinya wese, ariko mwebwe mugashaka kugabana n'Abanyabungo igice mu baharira mwakiguze iki? Ayo magambo yakubise Imbungiramihigo nk'inkuba. Bumvise isoni zibarenze, bumvise ko niba baretse mugenzi wabo akicirwaho
izina ryabo rizasigara ryanduye iteka. Bahise bahinduka nk'intare zakomeretse, basubiranye ubukana budasanzwe, baca mu banyabungo nk'umuriro uciye mu byatsi byumye. Amasasu y'imyambi ntabwo yari agifite icyo abakoraho. Abanyabungo batangiye gusubira inyuma buhoro buhoro, barwanaga begera rya teme ry'akadasomwa, ariko abanyabungo bakomeza kwisunganya mu makuka yaryo. Aho hantu hari habi cyane, umuntu washakaga kurenga yagombaga kwinjira hagati y'umwanzi amureba mu maso. Nibwo haje kuba igikorwa cy'ubutwari cyatangaje benshi. Rwihandagaza yaje gusimbuka imbere y'abandi afite ingabo mu kuboko kumwe n'amacumu abiri mu kundi, yiroshye hagati mu banyabungo wenyine. Abagerageje kumusatira bose yabasunikaga nk'umuyaga usunika ibyatsi. Amacumu ye yombi yayateye icyarimwe mu munyabungo umwe, ayamutikura mu gatuza. Amaraso yasandaye ku mubiri we, ariko ntabwo yigeze asubira inyuma. Imbungiramihigo zibibonye zahise zikurikira uwo muriro, zose ziroha mu banyabungo zitangira kubamenagura. Gahunde ka Nyakaja wari ukiri umusore muto muri bo yateye icumu umwe mu banyabungo aragwa. Yagerewe umuntu ngo amusonge, yahise amufata nk'umwana amujugunya inyuma ye. Abandi banyabungo bari bamaze guhunga. Gahunda ahita ahaguruka vuba, agaruka mu rugamba nk'uwanze guseba. Yirukankanya bahunze, yica mu undi umwe. Aho hose urusaku rw'intambara rwari rwarenze urugero. Hari abatakaga, abandi bavuga ibigwi byabo, abandi bagwa hasi batakambira Imana n'abakurambere babo. Nyiringango ya Semarora we yari yakurikiye wa munyabungo wari wigize akaraha kajyahe, yambaye ibyuma bikingira igituza. Bari bamaze igihe bahiga. Yaramwirukankanye hagati y'intambara, amutera icumu mu gituza. Gusa wa munyabungo nawe ntabwo yari umuntu woroshye. Yese nawe amuhamye icumu mu itako. Bombi bahise bikubita hasi. Bagerageje gusongana, buri umwe ashaka kwica undi mbere yo kundapfa. Umunyabungo akora inkota ngo ayimucumite mu gituza, ariko Nyiringanga ayifatira mu bugi. Inkota imukeba intoki, amaraso arasandara. Barajugutana kugeza ubwo bombi batakibasha guhaguruka. Intambara yo yari ikomeje imbere yabo. Nyiringanga areba uwo munyabungo aramubwira ati, abanyarwanda bamaze gutsinda, n'ubundi nibagaruka barakwica. Wa munyabungo nubwo yari yakomeretse cyane yaje guseka bucece ati, ko turi iwacu se urakeka ko bene wanyu bazasohoka amahoro? Mu gihe bari bakivugana ayo magambo, ahandi kwa Makombe ibintu byari bimaze guhinduka ibindi. Abashakamba n'Inyamamare bari bamaze gutsinda undi murongo w'abanyabungo. Babarushije imbaraga, babirukankana kugera ku rugo rwa Makombe ubwe. Icyo gihe ubwoba bwari bwamaze gufata abanyabungo. Babonye urugamba rubananiye, bafashe Makombe bamushyira mu ngobyi kwa Muhungishe. Abanyarwanda bageze ku rugo rwa Makombe batangira kurutwika. Umuriro uzamuka mu kirere, imyotsi yijimye itwikira igihugu. Ubwo urugamba rwarimo ruhinda, umugabo witwaga Masuhuke yarahagurutse atera icumu mu banyabungo bari bakikije Makombe. Iryo cumu ryahise rihamya umwe mu bahetsi b'ingobyi aragwa. Ingobyi iranyeganyega, iraseseka. Makombe yahise ayivamo yiruka n'amaguru yerekeza mu kibira. Abanyabungo baramukingira, binjira mu ishyamba ryijimye. Abanyarwanda barabakurikiye, ariko bageze aho batinya gukomeza muri icyo kibira cy'inzitane. Bahise bahindukira. Mu gihe barimo bagaruka, banyuze aho Nyiringango yari akiri aryamanye na wa munyabungo wari warigize akaraha kajyahe. Nyiringanga akibabona yahise ababwira ati, nimuze murebe wa muntu twageragaho impaka. Bahise basonga wa munyabungo baramwica, bakiza Nyiringango wari umaze gutakaza amaraso menshi. Gusa ikibazo gikomeye cyari kitararangira. Mu gihe Imbungiramihigo zari zahugiye mu rugamba no mu minyago, izindi ngabo z'abanyabungo zari zimaze kuzitahura ziturutse inyuma. Imbungiramihigo zari zikirimo kwegeranya iminyago no kwishimira ko urugamba rwa mbere rwari ruciye ibintu. Ntabwo zari zizi ko ikindi cyago kiri kubatembera inyuma nk'igihu cy'umukara. B'abanyabungo bari banaheshejwe n'inkiko za Nkusi, ntabwo bari bahunze kure. Bari bazengurutse bucece, bakurikiye inzira Imbungiramihigo zanyuzemo, bategeza igihe cyiza cyo kuzihorera. Hari mu gace kari munsi y'umusozi wa Muzimu, ahantu hari amayira magufi n'ibihuru byinshi, ku buryo umuntu yashoboraga kugotwa atabizi. Imbungiramihigo zari zifite imbere yazo bamwe mu banyabungo bahungaga, ariko inyuma yabo haza undi murongo munini w'abarwanyi bari bafite uburakari bwo kwihorera. Mu kanya gato gusa basanze bagoswe. Imbere yabo hari umwanzi, inyuma yabo hari undi. Ku mpande hose humvikanaga urusaku rw'ingabo n'amajwi y'abarwanyi bivugaga ibigwi byabo. Imbungiramihigo zari zisanze mu mutego mubi cyane. Hari bamwe batangiye kumva ko urugamba rushobora kubabera iherezo, ariko icyo gihe nta n'umwe wari wemerewe gutinya. Bari bararahiye ku ngoma yo kwa Gahima ko bazapfaho guhunga. Uwo muhigo wari ukibari ku mutima nk'umuriro waka. Abanyabungo bahise babasatirana bafite umujinya udasanzwe, bashaka kubatsinda imbere y'uko izindi ngabo z'u Rwanda zibageraho. Imbungiramihigo zirwana zicamo ibice bibiri, buri wese ashaka ko yakiza mugenzi we no kutarekera umwanzi amahirwe. Aho ni ibintu byatangiye kuba bibi kurushaho. Abashakamba n'Inyamamare bari kumwe na Nkusi babonye ko Imbungiramihigo ziri kugotwa, bamenye ko nibatazitabara vuba zishobora gushirira muri urwo rukuba. Muri ako kanya bamwe mu ngabo zari kumwe na Nkusi zari zananiwe kubera urugamba rwari rumaze igihe. Munanira wa Nyangezi we yari yicaye hafi y'umuriro arimo kota, kuko yari asanzwe arwaye indwara y'inzoka zamubabazaga cyane mu mbeho. Ubwo nibwo sa inzoga ya Makenga yamurebye ararakara cyane ati, Imbungiramihigo zakubwe kandi ari abana bacu, none wowe uricaye urimo urota umuriro. Munanira yarebye umuriro areba n'uruhande intambara irimo kuberamo,
maze asubiza buhoro ati urabizi ko ndi ikimuga cy'inzoka. Ariko ayo magambo ntabwo yatinze. Yahise ahaguruka nk'umuntu ubyukijwe n'inkuba, afata intwaro ze yitegura gutabara bagenzi be. Aha niho abashakamba n'inyamamare bose bahise bikanya bahagurukira icyarimwe nk'umwuzure. Nkusi yarahagaze ahirengeye areba uko urugamba rumeze. Yabonaga uburyo imbungiramihigo zari zirimo kugenda zicika intege kubera kugotwa. Yari azi ko hagomba gukorwa ikintu cyihuse. Abashakamba bahise basatirana n'abanyabungo bafite imbaraga nshya, bamanutse umusozi nk'inkuba ikubita mu gicuku. Abanyabungo bari bamaze kwizera ko bagiye kunesha imbungiramihigo, gusa baza gutungurwa no kubona hari abandi baturutse hejuru. Munanira wa Nyangezi niwe wari imbere y'abandi, nubwo yari amaze igihe arwaye. Yirukaga hagati y'ingabo nk'umusore ukiri muto, yacaga inzira hagati y'amacumu n'imyambi, aho abanyarwanda bose intambwe. Nkusi yaramwitegereje maze aratangara, atabarusha inzira muganzanyo, niwe ukingira imoso. Aya magambo yavuzwe n'umutware nka Nkusi yari ishimwe rikomeye cyane, byatumye n'abandi barushaho kugira umurava. Abanyabungo batangiye gusubira inyuma buhoro buhoro. Imbungiramihigo zari zimaze igihe zirwana zonyine, zabonye amaboko agarutsemo imbaraga. Bahise bongera gusubiza inyuma umwanzi bafite ubukana bwinshi. Urusaku rw'intambara rwuzuye mu misozi ya Muzimu. Hari aho umuntu yashoboraga kubona intwari ebyiri zirwanira hamwe kugera zipfanye, ahandi ukabona umuntu ateranye n'abarwanyi batatu wenyine ariko akababiri bamba. Bukiye bw'iyo mirwano ikomeye, abanyabungo batangiye gucika intege. Bamwe biruka bajya mu bihuru, abandi bajugunya intwaro hasi kugira ngo bakize amagara yabo. Abanyarwanda bo bakomeje kubirukankana kugeza aho urugamba rwamaze kurangirira. Imbungiramihigo zari zimaze gukira urupfu ku buryo butangaje. Abashakamba bahise bafata iminyago yaraturutse kwa Makombe, ndetse niyo bari banyaze ku rugamba rw'akadasomwa. Inka nyinshi, intwaro n'ibindi bintu by'agaciro byatangiye gusubizwa mu Rwanda. Gusa kuri hafi y'umupaka hari umuntu utegereje amakuru, umutima utari hamwe. Nyarwaya, uramwibuka se? Nyuma yo guhunga urugamba, yari ihagaze hafi y'inkiko zegereye u Rwanda ategereje kumenya uko byagenze. Mu mutima we hari ubwoba n'ishyari bivanze. Yifuzaga ko Nkusi atsindwa kugira ngo adaseba wenyine, ariko abonye iminyago itangiye kwegera inkiko, yahise amenya ko abashakamba batsinze. Umutima uramurya. Yahise ashaka uburyo bwo kubakuraho icyubahiro. Yahise ategeka imvejuru ze gutambamira abashakamba kugira ngo habeho ubushyamirane. Imvejuru ziraza zitangira kunyaga bamwe mu Banyarwanda iminyago bari bavanye i Bunyabungo. Rubega abonye ibyo bintu ararakara cyane, yegera Nkusi aramubaza ati inka zacu zigenda tutazigaruye. Mu maso ya Rubega hagaragaraga uburakari bwinshi. Yari yiteguye gusubira ku rugamba ako kanya, ariko Nkusi ari mukuru kandi uzi kureba kure, ntabwo ashaka ko amaraso y'Abanyarwanda yongera kumeneka kubera ubwibone bwa Nyarwaya. Yahise amusubiza ati nimuzireke zigende. Rubega ntabwo yahise abyumva, yabonaga ari gucibwa intege, ariko Nkusi yari azi ko kurwana hagati y'imitwe y'ingabo z'u Rwanda byari kubyara ikibazo gikomeye imbere y'umwami. Nyiringango ya Semarora, umwe warwanye na ya ntwari ikomeye yo mu Bunyabungo, ntabwo yashoboye kwihangana. Yari yakomeretse ku rugamba, amaraso ataramushirana neza, ariko umutima we wari ugicanwa n'uburakari. Yahise afata icumu rye ajya aho Nyarwaya yari ari, amusanze aramubwira ati ko twahize namwe tukabarusha, none nimudukubitira mu minyago. Nyarwaya yumvise ayo magambo ararakara cyane, ahaguruka ashaka kumukubita inkoni. Nyiringango yahise abangura icumu rye amutukira imbere y'abandi bose. Mu kanya gato ibintu byari bigiye kuvamo indi ntambara, ariko hagati y'Abanyarwanda ubwabo. Abari aho bahise babakiza, ariko bose bari bamaze kubona ko ikibazo hagati ya Nyarwaya n'abashakamba kitari kigiye kurangira vuba. Nyarwaya yahise avuga ijambo ryari rifite uburemere bukomeye ati tuzabiburana tugeze ibwami. Aya magambo yari avuze byinshi, byasobanuye ko ikibazo kigiye kugera imbere y'umwami ubwe, kandi buri wese yari azi neza ko Nyarwaya yari afite ubutoni bukomeye kwa Nyiramavugo. Byatumaga benshi batangiye kugira impungenge ku hazaza h'imbungiramihigo, cyane cyane Nyiringango. Bose bari bazi ko gutuka umutware nka Nyarwaya byashoboraga kumuviramo urupfu cyangwa se ibihano bikomeye. Bagenzi be batangiye kumureba nk'umuntu ushobora kutazongera kubona izuba ry'i Rwanda igihe bazaba bageze ibwami. Gusa Nkusi ntabwo yari umuntu upfa guta uwo yayoboraga. Yahise ajya kureba Nkoronko mwene se w'umwami, aramwinginga ngo azarenganure Nyiringango igihe ikibazo kizaba kigeze ibwami. Mu gihe abandi bishimiraga intsinzi, mu mutima wa Nyiringango hari haremereye. Yari azi ko yarwanye nk'intwari, ariko kandi yari azi ko rimwe na rimwe mu Rwanda rwo hambere amagambo yavugiye imbere y'abatware yashoboraga kwicisha umuntu kurusha icumu ryo ku rugamba. Urugendo rwo gutaha ntabwo rwari rumeze neza nk'urw'abantu batsinze bafite imitima yishimye. Hari byinshi byari biremereye mu mitima y'abarwanyi. Bamwe bari bakomeretse bikomeye, abandi batakaje inshuti zabo ku rugamba, naho abandi batekereza ibizababaho nibagera ibwami. Imisozi y'u Rwanda yari itangiye kugaragara kure, inka z'iminyago zikagenda imbere zivuza amahamba. Abarwanyi bamwe baririmba intsinzi, abandi bagenda bucece batuje. Imbungiramihigo zarimo zigaragaza ishema ry'abarokotse urugamba rutoroshye. Buri wese muri bo yari azi ko icyo bakoze kizavuga imyaka myinshi. Gusa hagati muri uwo munezero, ikibazo cya Nyarwaya cyari kigihari nk'igicu cy'umukara. Nyarwaya yari amaze kugera ibwami imbere yabo. Yari azi neza ko igihe abashakamba bazagerera ibwami, abantu bose bazamenya ko yahunze urugamba mbere y'abandi. Ibyo byari isoni zikomeye ku mutware wari yarahize imbere y'igihugu cyose. Niyo mpamvu yatangiye gushaka uburyo bwo guhindura inkuru. Ageze kwa Nyiramavugo yatangiye kubiba ubwoba.
yavuze ko ingabo zari ziturutse Bunyabungo zishobora kuba zarahuye n'indwara y'ubushita kandi ko zitagomba kwegera urugo rw'ibwami zitabanje kugenzurwa. Mu by'ukuri abantu benshi bahise bumva ko atari amagambo y'impuhwe, byari amayeri yo gutesha agaciro intsinzi y'abashakamba n'imbungiramihigo. Kuri ubwo nibwo hafashwe icyemezo ko izo ngabo zose ziguma mu gisibiri cya Kabagari kure y'ibwami kugeza igihe bigaragaye ko nta ndwara bafite. Iyi nkuru yateje igikuba muri benshi mu barwanyi bari bavuye ku rugamba rukomeye bafite ibikomere n'umunaniro, ariko aho guhabwa icyubahiro nk'intwari basanze bahezwa nk'abantu bateye inkeke. Nyiringango ya Semarora we yarushijeho kubabara. Yari amaze igihe atekereza ko amagambo yavuze kuri Nyarwaya azamukurira ibibazo, none ubu yabonaga ibintu byose bitangiye kujya ku ruhande rwa Nyarwaya. Gusa nubwo hari ayo mayeri yose, intsinzi ntabwo yari guhishwa. Inkuru z'ubutwari bw'imbungiramihigo zari zamaze gukwira igihugu. Abantu bavugaga uburyo zarwanye zikagotwa ariko ntizihunge. Bavugaga Ruzirabwoba warwaniye Munyinya kugeza ku Ndondoro. Bavugaga Rwihandagaza wishe Abanyabungo hagati yabo. Bavugaga Gahunde wari ukiri muto ariko akarwana nk'umusore w'inararibonye. Bavugaga Nyiringango wajugunywe hasi ariko akanga kurekura inkota y'umwanzi. Amazina yabo yatangiye guhinduka nk'imigani. Mu minsi yakurikiyeho abatware n'abiru batangiye gusesengura iby'urwo rugamba. Nta muntu washoboraga guhakana ko imbungiramihigo arizo zatabaye urugamba igihe ibintu byari bikomeye. Iyo zitagaruka inshuro nyinshi gutabara Munyinya, iyo Ruzirabwoba badacana umuriro mu mitima y'abagenzi be, iyo abashakamba batihutira gutabara ku muzimu, birashoboka ko izo ngabo zari gushira mu Bunyabungo. Bamwe batangiye kuvuga ko gutsindwa kwa mbere kwa Nyarwaya kwaturutse ku bwibone bwe no kudakundwa n'ingabo yari ayoboye. Uko iminsi yicumaga, buhoro buhoro ukuri kwatangiye kujya ahagaragara. Nyarwaya nibyo yari umutoni bwami, gusa ubutwari ntabwo bwihishaga. Umunsi umwe ikibazo cyose cyashyizwe imbere y'abakuru b'ibwami, hatangiye kuvuga ko urugamba rwagenze kuva rutangiye kweza rurangiye. Abari bahari bose bumvisha amazina y'imbungiramihigo avuga inshuro nyinshi kurusha y'undi mutwe ari wo wose. Munyinya yavuze uburyo Ruzirabwoba yamurwanyeho ubwo yari amaze kuraswa amaguru yombi. Abandi bavuga uburyo imbungiramihigo zanze guta mugenzi wazo. Abakomerekeye ku rugamba bavuga uburyo abashakamba barokoye ubwo bari bamaze kugotwa n'umwanzi. Ndetse bamwe mu bari bazi ibyabereye ku rugamba batangiye kuvuga ku guhunga kwa Nyarwaya. Aho ni ibintu byahindukiye. Nyarwaya yatangiye kubona kuko yari yateguye gusebya abashakamba bitagenda nk'uko yabishakaga. Abantu benshi bari bamaze kwemera ko intwari z'uwo munsi ari imbungiramihigo. Nyiringango wari waragize ubwoba kuko yaratutse umutware, nawe yatangiye kugira icyizere. Nubwo yari yararenze umurongo, ubutwari bwe ku rugamba bwatumye benshi bamuvuganira. Nkusi nawe ntabwo yahwemye kuvugira abasore be. Yasabaga ko abantu badakwiye kureba amagambo yavuzwe mu burakari gusa, ahubwo bakareba amaraso abo basore bamennye barwanira igihugu. Yibukije ko intwari z'igihugu zidakwiriye guteshwa agaciro kubera amakimbirane y'abatware. Amaherezo imbungiramihigo zahawe amashimwe akomeye. Munyinya niwe wahawe inka y'ubumanzi kubera uruhare yagize mu gutsinda Abanyabungo. Nubwo yari yakomeretse bikomeye, abantu bose bemeye ko ubutwari bwe bwahinduye urugamba. Abandi nabo bahawe amashimwe n'impano zitandukanye. Gusa icy'ingenzi kurusha byose nuko amazina yabo yasigaye mu mateka y'u Rwanda. Igitero cy'imbungiramihigo kwa Makombe cyabaye kimwe mu bitero byakomeje kuvuga mu bisigo no mu nkuru z'intwari mu myaka myinshi. Cyabaye urugero rw'uburyo intwari z'u Rwanda rwo hambere zafataga umuhigo nk'ikintu kiruta ubuzima bwazo. Iyo umuntu yitegereje ayo mateka neza, abona ko atari inkuru y'intambara gusa, ni inkuru y'ishyari, ni inkuru y'ishema, ni inkuru y'ubutoni, ni inkuru y'ubuyobozi no kudahemuka. Ni inkuru yerekana uburyo amagambo yavugiye mu gitaramo ashobora kumenekamo amaraso menshi. Ni inkuru yerekana ko mu Rwanda rwo hambere intwari itapimwaga n'amagambo yayo gusa, ahubwo yapimwaga nuko yitwaraga igihe amacumu yagwaga n'imyambi ivuza ubuhuha. Kandi koko igihe cyarashize, abatware benshi barapfa, ubwami burasenyuka, ingoma zirahinduka, ariko izina ry'imbungiramihigo ryo ntabwo ryazimye. Kuko haraho mu mateka y'u Rwanda abasore bagiye hamwe barabahira ko batazigira basubira inyuma ku rugamba kugeza ku rupfu. Kandi koko barabikoze. Nanjye rero reka mbashimire kuba mwaduteze amatwi kuri kino kiganiro kirambuye ku gitero cy'imbungiramihigo kwa Makombe. Jye wumvaga nari Jado Dukuze.